ukumva nyine arakubwira uriya mukobwa turiya mukobwa ati wowe uri umuntu nyine w'ifoto muba muri kumwe kuri stati ariko nyine akaba afite undi muntu adashobora no gushyira kuri stati cyangwa kuri profile ariko ari we wenyine tu tumuri umukobwa nkurira mwiza kuriya wowe wapfa kumana wowe uri umwe wenyine gusa ufite imodoka zingahe tebo abakobwa nabo batekereza ko hariya kundi imodoka cyangwa kundi abantu I don't know hanyuma nagiye ndwana nambara nk'izo ngizo even no ku munsi natereye hivi nabwo hari umwe nari before yuko nditera nari natumye umuntu umwe mubona nari natumye nabo bwinyine numva nabo bwancine gye ubu ndavuga se umuntu atoya mukobwa zo numva turi amukobwa tose tuzikuye gupfusha amafaranga yawe busa tegura ngongo ngivi ibi buse naryanga kushora gusanga no mu batumiye ubwo harimo no umuntu harimo n'umujama we waje kaba wayibura kandi yisize burya ngo hari ukuntu ufatwa ni neza utayambaye ne bahita bagutereta ese ko no asa no wanjye waneye ubwo ngo utayambaye urasara ngiyo bayikwi utayambaye utoragura amashaje urasara ikintu cyatuma nyikura ikintu cyatuma uvuga idisa ashyira impeta yawe kananye nyumvira iyi impeta ndabanza mbasobanure ari ibaze nawe cya kintu ubasanze mu cyumba cya Idrissa hahi ntangira gukurisha kimwitwarira ndibaza wagiye kwerekana fiance wawe iwanyu wakata ugiye nko kuri toilette cyangwa kwihagarika ukumva nk'umuntu umwe mu gikondo arimo aravuga ngo wabonye umutwe w'uriya muhungu we yes rangu susa kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiza Simbi TV nizere yuko umeze neza aho uratandukanye ku isi ukaba udukurikiye ariko ukaba utari mu bihe byiza nabwira ngo komera wihangane wumve yuko muri ubu buzima tubamo niko bigenda uyu munsi wabimeze neza ejo bigahinduka uyu munsi umuntu amara mu bihe byiza nanone ejo bikaba bibi bisaba gusenga bisaba no kwihangana kuko muri iyi si ntabwo ari paradizo ewana ibibazo ni byinshi cyane ndi kuri Hotel Galaxy mu Kiyovu niyo ngiye gukorera ikiganiro ndi kumwe nabantu beza cyane Aria urasa neza koko thank you umeze neza meze bon fiance wawe ku ruhande witwa Idrissa umeze neza meze neza kabisa ewa ni ingofero yari yakwisha iyo nambaye ingofero mba numva ndi jene byatari niyo mpamvu nyorara mu umeze neza meze neza ndashima imana hindukire rero shere wawe umubwire turasa n'imana nasa ni mana shiri ariko ni nabyo nubwo ari nabi mubwira nabi mubwira eh ubwira uti fiance urasa ni imana urasa ni imana thank you so much ubuse nibyo ra ubuse nge nsa ni imana na ubizi eh dusa ni imana twese twese dusa ni imana ariko rero mba mbona nabyo wabuga ari bisaba gutekereza mu buryo buri avanze ndavuga gusa gusa ukuntu umuntu asa nyine look eh Mana zase kusimo. Ubimani kabisa nka Idris. Eh. Kandi wowe. Sinumva sanga imana atunye mu shuri yaye. Kandi ako ranye njya nibaza. Eh. Baravuga ngo dusa ni. Use ari ya wasa ni imana. Na Idris agasa ni imana. Rebo ko nonzi. Nanjye cyo nicyo nibaza. Ubu turasa. Eh, ariko giye turasa. Ubu nawe urasa nayo. Umura ahubwo mwe murasa ni imana. Eh. Musaba ngo turasa ni imana. Nanjye nta njya nibaza dusanga mu ishusho y'Imana kandi nkabona nanjye ubwacu ni dusa nako ushaka gusanga bavuga ukuntu umuntu ashepinze ukuntu agaragara amatwi amazuru ushaka gusanga nayo igaragara nyine gutya byashoboka niko nanjye icyo se niko nanjye mbitekereza yitwa Aria hanyuma fiance we yitwa Idrissa tugeze gukorana ikiganiro bagikundana bakiri mu rugendo rwo kwitegura kuzatangira urugendo rwo kubana babigeze kure nyagasane nakomeza kubashoboza ariko nabonye hari abantu bagenda babacinege muri comments by'umwihariko batari kubera icyo aba bantu kubera iki z'ubundi muhamuza mu itangaza makuru kubera iki z'ubundi tewa mukobwa ejo bundi uzarira tewa muhungu mukobwa zagucika nabyo mba numva atari byiza kuba twabona umuntu kuba twabona abantu mu itangaza makuru icya mbere tugiye kubakorera tukabacira urubanza cyangwa kubacintege kubera iki z'ubacintege kubera iki se wumva yuko ushaka gusanga aricyo kintu kibashimisha kuba tubabona kuri kamera ushaka gusanga iyo bavuze love story yabo aribwo rukomera kurushaho ndaba bashuzirije ngaho nimunshimire ngenda gushimiye cyane by'umwihariko kuko ibyo bintu bibaho cyane murabibona aye turabibona byatari abantu nyine bakaza muri comment akavuga iyi couple yo bibi cyane bati umuraje mutandukane si buriya bari kuvuga ibiki si bari kuvuga ibiki idiri ubyakira gute
ntago mbi agaciro nge birambabaza nge mbere niho byambabazaga ariyo ntiyabahereza ati birambabaza nge birambabaza byatari ngo mbere kuba umuntu ava mu rugo sorry kuba umuntu ava mu rugo akaza gukora ikiganiro kugira tuganire n'abandi bantu bari mu rugendo rw'urukundo bumve yuko bishoboka twese duterana imbaraga ko twese turi mu bintu bimwe ariko umuntu akataza nko muri comment nimba nashera bafite nimba batazi iby'urukundo gahitanye nabo agahita kurangiza idiri wo byakira gute mbere byarambabazaga kuko ntago nari mbimenyereye Nasigaga muri comment narazisomaga uyu nkana mubwira comment nabonye we ntaga yakunda kubyita kandi atugugira ufite numwanya kujya mukazisoma ntabwo ati njya mwasoma nkare bakumbona mu message zitari nziza ariko bikambabaza ariko ubu ngubu nago bikimbabaza kuko nago nkiba gaciro ko ngenzi icyo babavuga hari igihe kiba kinyuranye n'ibitekerezo ubwanye bindi mu mutwe kandi nibyo bavuga kuri Aria nabyo hari ugomba mbizi neza ko ibyo arimo kuvuga nyine bari kwibeshya so nago nyambi hagaciro Hakuna nzi yuko umwita Aria. Uje umwita Aria bigakunda. Yange simwita Aria, niyo mwise Aria nyine turabipfa by some time. Umwita nde? Ariko inyuma ya kamera. Inyuma ya kamera. Kamera ni Aria. Oya ni imbere ya kamera umva nkubwire Aria. Urukundo ntago rugomba kugira amabara. Ngo uvuye ngo giye muri mu rugongo mubana gutya mwagira ngo mu rusengero ku rusengero mukaba mufatanye gutya ngo mwisoko ntashaka kukwegera. Rugomba kuba ari rumwe. Umwita nde Idri? Nyine usanzwe ngenemere kubita ukuntu mwitwa ubusanzwe mwita love mwita love yes ariko n'umu ngubu mwita rukundo impamvu ndi manavuga love sometimes nyine nagiye jago nge mvuge hano mba ndi kuvuga izina rya nyine kuko nyine niryo ndi kuvuga naga ndi kuvuga love ehe wako afite kumuhamagara umwita nde ari nge mwita Sheri Shushu bebe ariko waza kubona umusore ufite cyangwa nk'icya igihe cyane cyangwa Idris mu gruti bebe arita bati we ngamba nani mpaka muhamagara uti bebe twumve niba yakwita bebe nago nabyita imbere ya kamera ariko arita ni hatari ni couple nziza mwagiye mubona by'umwihariko mbere bakoze ikiganiro kuri ya Go TV show nyuma bakora ku Isimbi TV mwagiye mubabona ejo bundi nyagasani yabagiriye neza bandikana impeta y'urukundo ngira ngo ya fiancée niyo bita engagement ring niyo Idrissa yambitse Sheri we Aria ubu ni fiancée kandi bidatinze nyagasani nakomeza kubatiza ubuzima inshuti zikababa hafi bagakomeza gusenga kuko buri urukundo abantu benshi baba igiti gifite imbuto nziza cyangwa igiti kimeze neza nicyo abantu batera amabuye ubu ngushaka gusanga ari abantu bateka baharanira kugutandukanya na Aria cyangwa baharanira ko Aria atandukana na Idrissa ariko iyo Imana itabishatse ntabwo bishobora gukunda niyo mpamvu mugomba gukomeza gusenga kubera ko aho muri kwinjira niho hakomeye kurushaho mwavuye ushaka gusanga hari intambara mwanyuzemo zikomeye mukumva yuko zikomeye ariko zikomeye cyane ziri imbere ubumwe bwanyu rero bukeneye kurushaho gukomera ejo bundi bamwambitse impeta Idris ubitekereje gute ubipanga gute uburyo nabitekereje rero warabimuhishe narabimuhishe ariko yarabizi nyako twabigiye ikiganiro cya mbere twakoranye kwa Yago Yago yaratubajije ngo ese ngo tubazanye ibibazo tugiye kurangiza nyine we yambaje ikibazo ngo uzanyambike impeta ryari yakubaje ikibazo nguzanya biki meta ryari uzane oh no uzantere vi ryari uzantere vi ryari yego noneho nange nase nyine mplace za kuri amvuga twenda mu mezi atatu maybe nzabikora ariko nyine kangiye mu mutwe kuko nange nari nsanzwe nshaka kuzagakora so one day nyine ndabitekereza ndyamye ndabona nshaka kuzamutera ivi so nyuma nawe tubiganiraho arambwira shaka nta kibazo nyine kubibaye nawe cyaje wari serious kwa Yago nari serious pe ndamubwanza ari gutere ngo eh warabimubwiye donc umuganira kugira ngo mwumve kugira ngo mwumve just nyine kwa kundi we investigating umuntu just kugira ngo wumve ko nimba ari serious niba bimuremo niba bimurimo cyangwa nabivuze ariko nyine imbere ya kamera ariko behind ya kamera yaziza ni meto gasanga Aria ntaga bishaka na gato ya mbete eh cyangwa ntabone ukamubura pe niyo mpamvu famiye byamuziritse cyane niyo mpamvu nange twagiye tubiganiraho inshuro nyinshi bimubaza ngo numve nkumva nyine ari positive isubizo byo ari positive ngo okay nari wandi ndabipanganya nako muhisha umunsi kuko hari meta yarafite yakundaga kwambara reka tube ari gira gutya turebe ariko eh ntago ije ngize se ubwa mbere yitweretse gira gutya neza ariko bayirebe kogara neze kuri mirahisha ubwiza bwawe yego bagomba no kumenya ko Idrissa atisondetse
Ntabwo yisondera. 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 Ntabwo Urabipanze. Narabipanze ariko wabura nk'ukwezi kuko hari meta yari afite yakundaga kwambara isanzwe mu rutoki ashaka nyina rusanzwe. Narayimwibye ndayihisha. Noneho njyana rero njyana kuba muri bijuteri kujya gukoresha ingana na kumupimisha. Ya, kumupimisha. Ubwo nyenda bipanga gutyo byase umunsi uragera mushyiraho umwana umukobwa mushuti ajya kwikunda kwitanga ni twin. Umushyiraho maneko. Maneko. Namubwiye mubwira ati wowe umugendane nawe umubeshye gutya urashaka ikintu gikomeye umubeshye. Ku buryo ajya muri saro nimba adasa neza ku mutwe ajye muri saro nimba afite ikanzu nziza ariyo yambara nyine nk'umuntu umubeshye bikomeye. Ibi rero nibyo bituma abantu batekereza ko ibintu biba bipanze. Nonese ari uriya mutwini yawe yakubwiye ngo yakubwiye ko ugiye kujya hehe ukore make up. Ukuntu yambwiye narindi mu rugo arambwira. Arambwira ngo bitese namumagara bisanzwe mu gitondo uri mu rugo ndi mu rugo byandi by'abakobwa guhana gahunda tugendaha naha imwe bisanzwe ndamugaba ndi mu rugo arambwira okay ufite gahunda se arantu ufite wo kujya ndamugashwidaumbe ko ngiye kwiryamira cyangwa reba filime arambwira ati okay shan rero nimugoroba hari pati nshaka ko tujyanamo ndamugaba bwoko kize arambwira ngo simfite ukuntu nabigusobanura kereka duhuye gumbe ko yabanje kuri fone namwe nase wabibwiye kuri fone ati reka da turahura kuko iyo pati ntabwo mfite uburyo nayigusobanuriramo ubwo tuba turahuye arambwira ni ikirori kiri bubere mu irebero ko nibo bari babiteguriye ambwira ngo haraba hari abahanzi gusa ni mu nzu ni pati nyine tu araba hari Bruce Melody konfi urashyuhe ukuntu nkunda konfi na nyine na Bruce Melody nawe urabizi kandi ako kantu ubwo Idrissa yakumvise ndavuga ati yaba arambwira ati rero urumva iyo pati irimo abo bantu bameze gutyo urumva ukuntu imeze urumva nyine ishusho ifite mbabarira ugerageze uze ugaragara neza ujye muri saro bagutere make up biki byose wese bari bamuteye make up kugira ngo ubone ko mujyanye nawe yarambwiye ati wumve ko uwo mukobwa nakunda make up ariko yarambwiye ati uwo munsi ati ngomba kuzitera ndamubwira ati nanjye ndamubwira ko si ibyo bintu ngiye gukoresha amafaranga nkajya muri saro n'agakanzu kuko numvaga yabishyize ku rundi rwego ndavuga ati ngomba no kugura indi kanzu nkagurira n'ikanzu nziza nyine y'abasirimu ndende atari nk'utu tw'abakobwa tutumini tuba tugeze hano ariyo yiriya nayo nambaye ngenda ndayishopinga ndavuga ko ibintu biri kuntwarira amafaranga habe n'agatima gutekereza ku kintu na kimwe ndataha ndambara mbaniye na make up njya no muri saro araza kumfata mu rugo turagenda uyu ntimwavuganaga se mubwire uti nimugoroba mfite ikirori naraguhamagaye urambwira hagiye ngo uri mu biro yarampamagaye arimo arambaza ngumva kuko nyine ahantu akunda kujya hose agusaba uruhushya arambwira kugira ngo agusaba uruhushya atari aho umugore wawe bizagera kuko nagera mu rugo nyirega njye mba ndi umurinzi ko sindi umwana mwiza ariko ni sawa nibyo yarampamagara abimbwira ngo asaba uruhushya ngo hari ahantu ngiye kujya ngo ndabizi ko akunda nyine indirimbo za bakonfi na melodi arambwira ngo ameze gutya amashusho yaho nyine nanjye ndamwindikiza ngo ati wawa abantu isa muhaguha hedi ndabwira ati ubwo shaka uburyo wambara neza iyo byatari ubu ntunsebye wambare neza uriya mutwini wawe niba muri bujyane uzi ukuntu yambara utaza kunsebye ushaka ngo sawa arahinda arashyuha ndabwira ati mani ishimwe bigiye gucamo ibindi nyine ndabwira ati kambibarekere nge nigumira ahantu ndi gutegura nyine ahantu urakomeza uratwika shaka sinari kuko yavugaga ari ahantu hatuje sinari no kubimenya nta miziki yari ihari uhinjiye kuko ndi ku irebero muri ari amahantu z'amahoteli yo ku irebero kuko undi kintu nyine uzarebe niyo nyine ikintu kibi kiri bukube wenda hari akantu n'umutima uri kukurya noneho ninjiye muri icyo gipangu umutima urangiye noneho hari hari umugore ukarabye abantu mu ntoki arambwira ngo hey sister kuko nawe yari ari mu mipangu yawe mani musuhuza n'ahari numva ariko se kuki mfite ubwoba mbwira n'uwo mutima wanjye ndamubwira se turi kuba mfite ubwoba ubwoba se bwiki koko ni ikintu kiba kiri bukubi ariko utazi
avuga ati ese nuko wenda numvishe ko harimo abantu wenda benshi kandi wenda ngira iso n'ibiki n'ibiki ngikuramo ariko akantu k'umutima mutima ninjiye hari ahantu boro nyine ameze muri korodoro bwa mbere bigombera ko tutadufungura umuryango wa arimo aranyinjiza ansunika imbere ariko ntabwo nabimenye ko ntabwo nari mbyitaye ariko we naje kubitekerezaho yanshyize imbere wanjye inyuma kujya nafungura umuryango nahita niruka wari guhita wiruka se ego njyewe ngo atinyivira uyu ninyi ibintu bya surprise cyane ego noneho ubwo ngubwo nyine anshyira imbere ahita afungura ego ko mbona amatara bishyira mbona umutipe wari umutipe yapfukamye hasi iwasanze apfukamye nasanze apfukamye ameze gutya n'impeta none se Idri yes kubera iki wapfukamye umwambike impeta ko nabonye Roki avuga ko ari igikorwa cy'ububwa wowe warapfukamye oya nawe burazabikora uzi se gupfukama especially njye mbifata n'umukobwa apfukamye nta kibazo n'umuhungu apfukamye biterwa na respect nyine ushaka guha umuntu runaka niyo mpamvu nabikoze ni respect wamuhaye namuhaye nyine anansaba nanamusaba uri gusaba umuntu uzaba urimo gusaba nk'Imana urapfukama nubwo tutazi neza nimba wipfukamye ubwo ndimo najya mu mitekerereze y'abantu nyine cy'abantu barivugaho ngo umuntu mukundana ugiye kugira umugore kubera icyo ugomba kumupfukamira kwese ugomba kumusaba siko bakunda kubyibaza kubeginga kubeginga umuntu biterwa ukanabikora wapfukamye hasi kandi ukwiye kuba upfukamira Imana yawe oya Imana niyo yambere gupfukamira n'umuntu nanjye nago nyine nemera nyine kwamupfukamira ni deep ariko iyo urimo kubeginga ikintu icyo ari cyo cyose buri wese afite uburyo yerekana akora geste ze kugira ngo nibura uwo muntu nyine abiha agaciro cyangwa wenda aguhe icyo urimo kumusaba sometimes nyine hari n'urira akagusabarira kugira ngo ubone hari n'uwapfukama nyine akavuga ati please nyine ni geste ijyana n'igikorwa urimo kugira ngo nyine bihe motivational umuntu urimo gusaba nyine icyo kintu that's why ngenda mba nabikoze ngiye ni kuri opinions zanjye zijyanye kuri areas bisobanuye iki kuba uyu muntu fiance wawe yarapfukamye bisobanuye wumva ari iki bivuze mu buzima bwawe nawe bw'urukundo ngiye mbifata ko kuko turashakwa ntabwo dushaka ubwo rero nyine abari kunsaba nyine mbifata nko kunsaba iyo gusaba ahagaze ntabwo ari kubyemera nabyo nari kubyemera wari warahisemo iki akoga kenshi bahitamo nyine ibintu nyine uzareba niyo umuntu nyine nk'uko abivuze iyo agupfuka niba umuntu ugupfukamiye sinzi n'abantu bavuga no ahantu babikura ko ngiye sinzi ko nabibaje ibaza umutipe aragupfukamiye n'impeta yanamuhenze ati no ese Idri iyo hari ahita akubwira ati wapi Idri ati wapi rwose ibintu ntabwo ati wapi wari kubigenza gute kuko nakubikora n'ukuhaguruka nihuta mwakoze turabo mwamenye hasi mwagize n'uguhaguruka nihuta ngamaze ngakingura urugi abantu barimo ko bose bari bafite kamera telefone gute abantu bari basibisha bamara kuzibasibisha abavuga ati nari nigenda nanjye nkagenda nyine ndakurahisha wajya kuvuga ngo basibe bapostinze kuko hari n'abifotora bari gupostinga ariko byambabaza hari n'abasinapinga byambabaza nakumva ko nyine ndisapoyitinze ukuntu ari n'ibintu tuba twaraganiriye umuntu yakagombye kuba abanza kubigishaho inama umukobwa nkamubwira ati harya ejo buriya urumva uri muri modu ku buryo nibura ukumva icyo bitekereza n'ubundi nka bano bantu nkeka ko bano bantu ba televi bakavuga no hari igihe baba batagize conversation nziza kuri icyo kintu hari ukuntu umukobwa akubeshya ngo murakundana yifitiye n'abandi noneho wowe ukagenda muri uwo mujyi ngo murakundana ngo nta hantu yaheranya ngira so noneho finally ukumva ko nyine icyo ugomba kumubwira cyose agomba kugikora wamuterevire ko mutaganiye kuri icyo kintu bikaba byaba ngombwa ko avuga no kuko wenda we ntabwo yari yaba ready kandi wenda we uri ready nyine bihagije ariko we ntaraba ready so akavuga no ariko numva ko mwarabiganiriyeho hagiye umukobwa akubwiza ukuri akaguye turabona wenda hacyari karenda cyangwa kwacivinga zino goals so reka tube tubiretse wenda tubishyire next year niba Imana nidufasha ukumva ukaburetse kuri tera ariko nimba uhubutse umukobwa ntuzi proje afite ntimwaganire kuri icyo kintu numva ko nyine kuvuga n'uwaba biba biri na ngombwa ari ngo abantu bajye bafata nk'igikorwa cy'ububwa none igikorwa cy'ububwa ntabwo ari icy'ububwa kuko n'ubu gikoze saba ari imbwa rero ntabwo ari igikorwa cy'ububwa kwambara impeta ya fiyansa se bimera bite
umva bira nyine none yibaze ko ngiye bimbangamira kandi nari nsanzwe nambara imeta sinzi ibintu biba biri muri no meta kuko nari nsanzwe nambara imeta ariko iyi meta bakimara kuyinyambika uwo nawe narabimubwiye se noneho nanuga bashaka ko nyikuramo ngomba kuyifurana ngomba kuyifurana nkayikorana ibiki byose aho ngiye ngomba kuba nyambaye noneho babone nyine ko numvaga irije n'ukuntu muri iyo minsi nkumva nkashaka kugakurura utarajya mu rusengero cyangwa mu kiliziya ngo mushyire hindi noneho zihwaniremo ariko wazikuramo ugiye ni uko uyu nguyu hari ibi tubona ko ibintu biri serious ntabwo wayikuramo wari wambana ntayambaye ariko iyo ugiye koga uyikuramo reka reka urayogana urayogana ukayihangana ugatanga udufaranga dufatika ugakora akameta akazi kazima kadashe neza ikuyemo ko hari igihe uyibagirwa mu rugo ukaba wayibura kandi yisize burya ngo hari ukuntu ufatwa neza utayambaye ntibahita bagutereta ahubwo noneho uyu mushuti wanjye waneye ubwoba ngo iyo utayambaye urasara ngo iyo bayikwiye iyo utayambaye utoragura amashashi urasara ariko birashoboka mpeta ya fiyansaye ni ukuri yarambwiye ngo mpeta ya fiyansaye nk'ubu nyiyambuye mvuye nko koga nkayibura kwa kundi mpamvu ufite nk'abana iwanyu bakaba bayita cyangwa bakagakinisha ushobora kugira ikibazo ariko ushobora gusanga ari ibintu batubeshye kugira nyine ngo ukomeze utekereze ku muntu wawe wirinde kuba ariko numva ko atari na ngombwa kuyikuramo ariko nyine karabanga ariko iragushimishije ndabibona nyine mba nkakoraho gutya kuko twatangira ikiganiro urimo urayikaraga kwerekwe ndayikaraga umva ndayinjiza gutya ariko kwambara impeta ni ibintu biryoshye cyane ni ibintu biryoshye abantu nyine buri muntu wese bakubaza se ni twatumeta twabukobwa cyane impeta ya fiyansaye hano hanze rero ngo hari n'abasore badatinya impeta ya fiyansaye bashobora kuyisese ahubwo se hari umuntu ukiyitinya reka reka hari n'abagira ngo nyine nakameta niyambariye hari n'ubikora ahubwo anabibona atari uko avuga ngo arabona ari impeta isanzwe agashaka noneho kuvuga ati turufi kuramo indi we none se uko ushobora gushaka umugore n'ubundi ukabona umuntu aracyakomeza kumugendaho kandi mwaranasezeranye hari abantu nyine bafite over confidence za hatari n'imyumvire ku cyo gitaba kandi none se ari wenda kugira ngo n'abandi babyigire kuko wa mugani w'ibiganiro ikintu biba bimaze no kugira ngo n'abandi badukurikiye bari mu rugendo nk'uru nguru murimo cyangwa se bageze imbere y'aho mugeze cyangwa bari inyuma yanyu bamenye icyo biba bivuze cyangwa se nuko bakwiye kubyitwaramo hagize umugabo cyangwa umusore wo gutereta kuri stage kubona Idrissa yatangiye gukomanga iwanyu mu rugo niyo mpamvu yabyerekanye kuri bose babiri bakavuga ati uburyo buri ofisiyeri uyu muntu ni njye nawe kugeza igihe tuzagera imbere ya leta tukanabihamya imbere y'amategeko uwo mugabo wamubwire wambaye fiyansaye aje gutereta kandi nturi umukobwa mubi wo kudateretwa uwo mugabo si namubwira namubwira ni impfunwe nawe waba utewe ipfunwe nawe pe nta kindi kintu namubwira yaba ne ipfunwe imwe itabaho nta kindi kintu narenzaho kuko se wari ibaza umuntu araje akubwira ibiki n'ibiki ashaka ko mugirana nyine ibindi biganiro nta kindi kintu namubwira usibye iryo jambo none se Idri utekereza iki ku basore baba barambitse impeta abakobwa karangira batwawe n'abandi bahungu bakanashinga urugo wumva biryana bite aho urya wayambitse ari undi mujama akaza ngo iturufi kuramo indi akahita amugutwara nyine ni ibintu biba bidakwiye ni ibintu biba bidakwiye ariko nanone hari igihe biba bifite impamvu biterwa n'impamvu yabiteye kuko buri kintu cyose kigira impamvu hari igihe iba ari impamvu ikomeye cyangwa wenda ugasanga ntabwo ikomeye ariko nyine ni ibintu biba biteye isoni ni ibintu biba bidakwiye nko mu muryango nyarwanda rusange ntabwo biba bikwiye mba numva nyine umwambitse impeta ya fiyansaye just nyine muganire mwuzuzanye mukomeze mwuzuzanye paka nyine ku iherezo ariko mumubariza iki kibazo kamubaze nako nibariza rata ari cyo nkundira ari nzagutwerera nge nzatwerera sinari kubwiye ayi mba niko bimeze nge nzagutwerera reka tuvuge kuri kino kintu cya fiyansaye noneho ni kubera iki nk'umuhungu nkawe ukanyambika fiyansaye ariko n'ubundi ntibikubuze kongera gukomeza cyangwa kuba wahura n'undi mukobwa mukagirana mukagira ibyo mugira mukagira ibyo mugira wayi kandi uba waramaze guhita kubera iki ibyo nkeka ko ari irari nkeka ko hari abantu bari muri kategori zitandukanye hari abahungu nyine usanga bari siriyasi kuri ibyo akaba fokasi ku muntu wenyine hakaba n'abandi nyine usanga batari nyine bafite irari ryinshi ari nk'umuco wabo bafite irari ryinshi bivuze ngo ntawe utarigira uravuze ngo bafite irari ryinshi
hehe mugabo agirira ari ariko nkanye mbana urarigira imbere dore ari yanguye urarigira ndigira umugore wanje none zose okay none iki none wo wabwira iki abo basore mwababwira iki ababwira iki basore ba TV ariko no nyumira ribakomeza kurirareka ibarajagaraye nababwira gukomeza kumesa kamwe gusa yakumva kuko azakomeza gutyo nihirwa ritera kuko bari gutakaza umwanya w'umuntu abana babaje n'uwo mukobwa ashaba mubabaje kandi ko bazamara ngamutima buryo ntaga ari ikintu gikira abamubabaje none ayo umukobwa bakobwa barakunda byara reka nanye nkubarize Idrissa ari iyo mpeta wambitswe niki cyatuma yikuramo kuri kubera Idrissa ikintu cyatuma nyikura ikintu cyatuma uvuga uti Idrissa ashyira impeta yawe kananye nyumvira iyi mpeta ndabanza mbasobanurire iyi mpeta ndabanza mbasobanurire iyi mpeta sinayikuramo ngo kuko wenda yanutse cyangwa kuko wenda numvisha amabwire ko yanciye inyuma cyangwa kuko narebye muri phone ye buretse kuko narebye muri phone ye nkabona yego iyo ntabwo yatuma nkuramo ino meta impeta ni ikintu cyaba niboneye n'amaso yanjye kari konshi inyuma kandi hari kuba reaction nyine ikomeye ni ukuvuga ngo umufashe sinayikuramo kuko nsanze yicaranye n'umukobwa bari gusangira oya ariko ibaze nawe cya kintu ubasanze mu cyumba cya Idrissa hahiye Timyitwarire none se Aria ko bavuga ko urukundo rwihanganira byose kuki cyo ngicyo utakihanganye sambe uzi umuntu uko se munabita ngo iki urukundo rwihanganisha undi mubiri cyashyira ku cyumba ariko yavuze ko abantu umuntu agirira ari kandi umuntu ashobora kunyerera gatoya none se nimba ufite umugore ariko nsabye imbabazi ntiwamubabarira ako naba nayikuyemo umbajije ikintu cyaba naba nayirangije kuyikura wabaza bazo kuyikuramo ariko ushobora guhita uvuga ati ntacyo yinsubiza ubwo nsabye imbabazi twakomeza urundi rugendo ariko ntabwo nakongera kuyamba ariko byaba birababaza kubona nyine umutipe mukundana nawe ukamufatira mu bintu bitari byiza birababaza byata aha gira ikindi kibazo ubaza Idrissa ku hazaza hanyu njye nakabibajije byinshi shobora kuba nabibaza ariko icyo wumva kiri ku mutima wawe wamubaza kugira ngo n'abantu babone ibisubizo ikibazo namubaza cyoroshye gikomeye ikibazo namubaza basi ujya ufata nk'umwanya uri wenyine na utari kureba filime utari muri telefoni uticaranye n'abantu uri wenyine ugatekereza ku mubano wanjye hagati nawe uri wenyine kenshi cyane ahubwo donc uri wenyine ukicara ukavuga uti ugafata kandi amasaha menshi atari ukuri ngo mbitekerejeho umuntu utumye cyangwa se ngo ngo ok ugatekereza kandi ku bintu biri strong atari ukuvuga ngo hariya ndamukunda hariya nyine ukatumirimajine ukuntu nsa ku mubano wanjye kandi bijyanye n'iterambere ibyo bitekerezaho kenshi hanyuma biraba cyane hanyuma hashaka resulta rezita harya mbona rezita mbonyeza atari za kukanya ariko ngabona kandi rezita nyine zimpa inzira y'icyo kintu kugira ngo iyo rezita nyine nkata nkereya mu mutwe ubona njye ntekereza ikibazo nkanatekereza n'igisubizo cyacyo iyo ntagifite ako kanya nyine ubwo ntekereza ku nzira zizakingezaho yego uyu munsi ndaba umunyamakuru ndabyemeye gabanya ibibazo mubaze hari reka nzagutwerera mfasha mu kazi none se ku mubano wanjye hagati yanjye na habamo ibibazo gusa ku buryo bavuga ngo uhora utekereza ku bibazo ukabibonera ibisubizo oya si ibibazo gusa haba harimo n'ibisubizo ibisubizo ntabwo njya nkanose natekereza ku gisubizo oredi igisubizo kiba gihari cyangwa ugatekereza ku narimba ivuze cyangwa ugatekereza nko ku byiza ukavuga ati kubera imana tuzagera kuri ibi ese tuzabigeraho gute ya nicyo nanisobanuye nkomeze ari reka nkomeze Idrissa bajya bavuga ko umugabo ufite umugore mwiza akwiye guhora ahangayitse kubera ko umugore mwiza arateretwa niyo amaze kugera mu rugo iyo urebye hariya niki kigutera ubwoba hindukira unamureba dore nawe arakure iyo umurebye ikintu kintera ubwoba ni inshuti cyangwa se ikigare ibyo nibyo bintu mbona kuko hariya ndamwizera kuburyo atantera ubwoba ngo wenda ngo hari umuntu waza akamutwara yamutwara n'ubundi ni umuntu mukuru kamemo n'ubundi njya nsoma akantu hari akabona nasomye kanditseho ngo nimba ufite umukunzi
none ukahita ubona undi wa kabiri ukahita na wumvura mukunze ahubwo ugumana wa kabiri kuko wa mbere n'ubundi iyo umukunda ntiwari gushiturwa n'uwa kabiri ubu so nange rero ntaganira ubwoba kuko n'umundi aramusagiye bamutirese akagenda yaba tankunda igisubizo cyo kugira tankundaga ikindi ubwo rero ni inshuti kuko inshuti ari ubwo umuntu abana gukunda bihagije cyangwa wenda hanyuma nyuma inshuti mbi zikagera zikagira zimuhindura mu bitekerezo especially usanga mu mutwe umukobwa nda yoroshye mukuna adakomeye bikarangiza umukobwa nyina hindutse ukuntu akagenda muri uwo mujyari katabikoze kuba umutima we bitena n'inshuti ze zimuba hafi icyo nicyo cyonyine nshobora kugira urwanga bwa tenda shobora n'inshuti zitari nziza so yahura nazo zikaba zamuhindura zikamwumvisha ibintu byinshi nkuko n'ubundi na mbere nubwo wenda na mbere harizo somehow nyine ari fari kocora ati nubwo na mbere ati ikigare wakivuyemo ariko urumva ikintu gitera ubwoba fiance wawe ni ikigare gusa wajyamo bakaba abana gutwara yes yakijyamo ariko ntabwo nyine akijyamo nago nakigiye babandi ba mbere ariko warabaretse ari inshuti nyine nka zinga hari gusaba ari nyinshi rega hari n'igihe n'inshuti imwe yakuroha Idrisa twakubaje ibibazo bikomereka mbe nkuretse gatoya nigere ahubwo se utekereje ku bwiza bwe ako nari nkibagiwe akuko ikibazo cyanjye nanavuzemo akantu ku bwiza utekereje ku bwiza bwe mpita numva nyine I am blessed kabisa to have my wife my future wife wese hariya kombo nta kintu urumva iki kintu ariko ikintu kirakomeye ikintu gikomeye cyane wamaze kumwerekana mu muryango yego urumva turi kwitegura kandi bigeze kure urumva kamemari za invitation nzayigwa bwa mbere ni vuba ariko ni vuba vuba cyane ari hari akantu nabonye ni twa tuntu tuba ducaracara kuri social media ngiyo ngibaza wagiye kwerekana fiance wawe iwanyu wakata ugiye nko kuri toilette cyangwa kwihagarika ukumva nk'umuntu umwe mu gikoni arimo aravuga ngo wabonye umutwe w'uriya muhungu we ni nka kandi nabonye gato gutya ngo cyangwa wajyana nka sheriwa nk'uko najyana na Idrisa wenda nkaba ngiye nk'ahantu wumva nyine uko bivuze neza ugahita wumva cyangwa baravuze ukumva nka mama waravuze wumva bari mu ncungire televiziyo ziriya diyeri yanabonye afite kudusa nk'umujura mu ncungire televiziyo atayitera umurebe niba n'inyuma hafuze none se ubwo ntiwari ubwo se wakora iki nababara nshya icyo nzi none se wamuhiye feedback we ku giti cye ntabwo nabimubwira namwisha ko nabyumvishe nicyo cyonyine nakora namwisha ko nabyumvishe kuko byamubabara Idrisa nta muntu uraguca intege mu buzima bwawe bw'urukundo na Aria benshi cyane ahubwo baguca intege bakubwira ngo iki hari n'andi makupe yari yadukurikiye nayo yacibwa intege hari ukuntu sinzi sinabyita niba ari ukugira inama cyangwa se wenda ari ukugusenya ariko hari ukuntu umuntu usanga atari n'abantu usanga ari n'inshuti zawe ukumva nyine arakubwira uriya mukobwa ati wowe uri umuntu nyine w'ifoto muba muri kumwe kuri sitati ariko nyine akaba afite undi muntu adashobora no gushyira kuri sitati cyangwa kuri profile ariko ari we wenyine tu tumuri umukobwa nk'uriya mwiza kuriya wowe wapfa kumubona wowe uri umwe wenyine gusa ufite imodoka zingahe batekereza ko hariya akunda imodoka cyangwa akunda abantu I don't know hanyuma nagiye ndwara intambara nk'izo ngizo even no ku munsi natereyeho ivi nabwo hari umwe before yuko nditera nari natumye umuntu umwe mubona nari natumye nawe ubwinyine numva nawe ubwo nshine igihe ubwo ndavuga si umuntu atuye mukobwa se numva turiya mukobwa tuzi ko ujya gupfusha amafaranga yawe ubusa tegura ngo ngivi ubuse naryanga ko ushobora gusanga n'umuntu watumiye ubwo harimo n'umujama we waje mpande ucunge neza uriya mukobwa sinzi ukuntu njyemo mbona ntazi ibye ari iyo kupure nta kupure idacibwa intege n'uburiya n'umugabo n'umugore bamaze kugera mu rugo bibaho usanga nyine umugabo wawe uriya mugabo ubona azakugeza ku kandi deja imbere y'amategeko mwarasinye muri egirize mwarasinye ukuntu mubayeho bakamuca nyine intege wowe byakubayeho cyangwa bikubaho byo guca intege ku mufiyanse wawe ntabwo byabura noneho we aba ari nke yakuzanjye nyine ku mukobwa noneho niwe uba ufite nyinshi no ku bantu badukurikiye b'amakupe umukobwa niwe uba ufite nyine gucibwa intege byatangiye Idrisa ariwe byinshi wapi kubera yuko umukobwa yewe barakubwira ibiki n'ibiki noneho nk'uko yabivuze aba ari inshuti zawe nta nubwo ari abantu bakuze aba ari abantu muhorana mugendana umusore azakugeza kuki ati ukuntu wari mwiza ukagira ngo
nkundana n'ikize nkundana na mayibobo nkundana nyine akakubwira ibintu ukuntu wari mwiza musura muti uri amutipe koko neza arakujyana ati ubuse mu wabitekereje wowe cyangwa ibaza ko ngo ngo nose twaye iki Ntabwo afite ibi. Inzigeretse udafite imodoka nziza nanjye ayitungurira iyanjye tirakareka ati nakwemera ubwo nkabaho mu buzima busanzwe nkazanye ndasaza none umva nk'umukobwa nk'uyu yamugishije inama atabwira ati wapi wapi wana ntago haza tirakareka nazaza hawe nyine umuntu akugira inama bikutewe n'ibyumvo bye nuko we ashaka gutwara ubuzima bwe akumva ko nwa buri muntu wese abutwara agomba kubutwara nkawe yes ariyo biheranye umuntu akugira inama mbi agwa kubuza umuntu ngo uriya mukobwa ngo ihengo njye mbona ntazi ibye n'uyu nyine ngo uriya muhungu ngo shango nta kigenda ngo nta kintu ngo afite reka mbazariye akabazo koroshye niki kigutera ubwoba iyo utekereje ku rugo rwawe cyangwa se utekereje kuzashaka umugabo kuko ubu ngubu deja utaye iwanyu igirisa agataha muri ghetto iyo utekereje ku rugo ko uzaba umugore niki kigutera ubwoba ni ikintu kintu nanenjya ntekereza ni ikintu kibi nshobora gukora gishobora gutuma umugabo wanjye ahinduka nicyo kintu kintera ubwoba ikintu ushobora gukora kigatuma umugabo wawe ahinduka kibi kigatuma ahinduka akaba nyine undi muntu mubi hari umukobwa witwa Asiya yambwiye ko ikintu kimutera ubwoba iyo atekereje ko azashinga urugo ari ukurarana n'umugabo kugeza igihe azapfira icyo ntabwo kintera ubwoba cyangwa warabimenyereye wowe oya ntabwo nabimenyereye ariko ni ibintu bisanzwe kuko nase simfite basaza banjye turararana ariko ni basaza bawe njyega niba afite ikindi kintu ariko numva ko urabimenyereye ibyo urabimenyereye ariko umugabo iyo wakoze ikintu kibi gishobora kumuhindura nyine umugabo kumugarura biragorana Idrissa muri iki gihe amajene couple nk'ingiyi harya musengera hehe njye ndi umuyisilamu hanyuma njyewe wowe nanjye ubu ndi umuyisilamu ni ukuvuga ngo yahise agutwara mu idini ariko kwa papa ni abayisilamu kwa mama ni abakirisitu ibyo nta kibazo cy'ingenzi ni uko mukunda icy'ingenzi ni uko twese dusenga imana nicyo gikomeye ubundi muri iki gihe ama couple akiri mato namwe muracyari bato cyane ibaza ariko couple nduta namwe mwibaze kwera couple nduta muri njye nakira ama couple anduta ambwira ati wa mwana we ariko nanjye ndabaruta mwabana mwe muri iki gihe usanga ikintu bashyira imbere cyane cyangwa se batekereza cyane ugasanga benshi bagihuriyeho ari ikintu bita avance Idrissa yitekereza hiki kurya avance uyibitekereza hiki nose nakubwira ko mbitekereza nyine kuri sayidi imwe ari kuri muramuvugiramo oya ikibazo warakitubajije narakibabajije oya ntabwo byibuka se wari ku kiganiro oya narakimusubiza kubera ko biterwa n'uko umuntu biterwa n'ubwumvikane nimba ubibwiye ushatse uwo bishatse kurya avanse mbere umukobwa akakwangira urumva ibyo bintu binavugitse nabi akakwangira none se si ukuyirya kurya avanse gufata avanse gufata avanse ari ukwifata no kuyirya bitandukaniye ntabwo bitandukaniye kurya avanse gufata avanse kumva avanse mwarayumvise se ariko bivuga nk'aho ushobora gusanga utabizi yanyemeye se oya ntanubwo ari ibintu bikwiye ariko ntabwo ari ibintu bikwiye Idrissa ni umuderange ati yanyemereye ntabwo ari ibintu bikwiye kurya avanse ntabwo ari ibintu bikwiye hazamo ibibazo byinshi nicyo ngicyo yego ngewe ubyumvika urabaye ubishaka uri umuhungu wabimubwirukana urabyanze nyine numva ko ababirya abayirya daskuru kuri bo nyine wenda babyumvikanye nta nicyo byabatwaye ni amahitamo y'umuntu nawe wumva utabishaka nyine ni amahitamo yawe njye mbifata nk'amahitamo y'umuntu aguhakaniye ko hari igihe ngo umuhungu abisaba umukobwa kugira ngo amenye niba amukunda koko urukundo se rugaragara aho hantu aho ngubwo aba ari danje aba ari mubi cyane niki cyakwereka umuhungu ngenda avuga ku bahungu kuko abahungu nibo babivuga yego kugira ngo nzamenya gute ko nkunda nibyo nkukorera nibyo nkwereka
yaba ndavuga ku bahungu ibyo babwira abakobwa eh akavuga ngo ngo nutangwa none se ngo ni turyamana ngo nzamenya gute kunkunda yego nanye leta mubaze siko amungani wa Idrissa ibyo ukundo rugaragarira muri ibyo bintu ako kantu kamwe ndi bugukorera niko kari bukwereke ko mukunda karoroshye se karakomeye byo ko gakomeye karoroshye ari nago koroshye eh ariko nkuko wabivuze avance nimbi kuko hari igihe nyine uhuramo ni kuko ushaka kuyirya agasanga si sawa birabishye nyine ibiryo none urumva tabyo byiza ahubwo kugira ngo akumva niba binabishye akabivamo akavuga ati ehe nabivamo arasigaje mujye mu rugo sibyo arataye Idrissa nyamara ako kantu niko nawe uyu munsi ajye mu rugo mugereyo asanga yaribeshye ntiyakumva niba bizagenda neza agenda zigiye mbere reka nkubwire aramusiga mezi uti niyumva aratamu amutererana n'abandi bazumva ariko reka nkubwire Sabe uzi ngewe kuri side yanjye numva ko bye ari ngombwa avance ni ngombwa uzi impamvu numva ko ari ngombwa nubwo ngewe wenda nubwo wenda turabyumvikana n'uyu impamvu numva ni ngombwa muri kino gihe haje abantu bita ngo ni abantu aba transgenders yego da abo bantu nyine ni physically babasa n'abakobwa ushaka kumutereta kuko ngenzi kese zagiye zibaho gutyo zagiye zibaho ari n'ingo rwose zimeze gutyo eh nzi n'ubwo rwasenyutse ahubwo kandi umuntu unazwi unazwi even muri social media rwasenyutse kubera iki gushaka umuntu nyine nko transgender maze wamureba ukabona nyine physically n'umukobwa kandi ari umuhungu afite same sex nyine urumva wagira mu buriri ugasanga ni ibibazo hari niyo nkuru nigeza kuyibona ya bibaho bibaho urumva mu gihe se ibyo bintu kandi bibaho ni bitwari bibaho twabirangije nicyo gitekerezo cye ariya wowe wemera ko atari ngombwa ntago ari ngombwa kubera ko nshaka ku ruhande rwanjye nshaka gusanga iyo vance itameze neza kandi nanjye ku ruhande rwanjye nshaka gusanga atameze neza ariko ngo icyo gihe waba umenye ibintu ugiyemo hari igihe twaba ariko ibaze ko umuntu ariko uzi ko wowe na Idrissa si musaza wawe uzi ko muzabana kugeza igihe uzapfira wowe oke ndabizi ntabwo ari kugeza igihe azapfira ni ukugeza igihe uzapfira ariko abantu bajya banabitandukanya ariko noneho umwitamo nk'urugero reba ino nkuru ya Jacques na Ken Kenya ni Ken yego Kenya na Jacques Kenya ni Ken Kenya na Jacques ya none se wabyumvishe bari abari babanye ko icyo rukundo ntabwo ari ibyo ngo noneho kuki njye atakumva ko aramutse asanze bimeze n'abatanyihanganira tukabana kuko ni urukundo rwaduhuje ntabwo ari biriya nasanga bimeze nabo nabi azihangana nka Ken iyo mu rugo iyo mumaze kugera hari reyayite abantu bageze mu rugo batajya babwira abantu batarabigeramo yego ariko niyo mpamvu ryari Idrissa yatubwiye benshi ribasenyera sha njye numva ko icyo kintu nimba dukundanye imyaka ine nkumva iyo vance kuri we nimba tuyihanye nkumva watameze fresh nanjye cyangwa nkumva nameze fresh numva ko atari ibintu byadutandukanya bikica rwa rukundo twubatse imyaka ine so ibyo bintu tureke kubikora dutegereze bizadutungure iyo bibatungure rero muhita musenya oya ariko si kimwe muri abantu umuntu usenya ari mu rugo barabaye umugore n'umugabo biba bikomeye kurenza ko twasinya njye nawe turi fiance urumva se icyoroshye atari uko mwasenya uko mutarashaka biragoranye buriya iyo mwabaye umugore n'umugabo niyo cyaba ari ikintu gikomeye ushobora kubatandukanya muracara mukabiganiraho ntabwo ari ibintu bihita biza gutyo ngo ndagiye ariko gutya si ukuhita mubroka nka siba nimero se mbese yabihagije abiba ahantu utuye cyangwa oya nka nawe ahindura ni ibintu byoroshye cyangwa ajya no kwibera kwa tantine n'ibiki byose gutandukana biroroshye ariko wabaye umugore we ntabwo yakwitwaza ibyo ngibyo wenda yajya agenda agakora ibyo gataha ese Idrissa ngiye kukubaza ikibazo nyuma ari yarakubaza ikindi Idrissa ni iki cyatuma urarikira undi mukobwa hari ari ya mwiza gutya ntacyo ntacyo nta na kimwe igisubizo ni nta na kimwe ntacyo ntacyo nta na kimwe kandi ukarashimishije kuko byose bigara byuzuje none se n'iki cyatuma ukarashimishije none se umugabo cyangwa umusore mu badukurikiye ufata umwanzuro wo kujya guca inyuma umugore we kandi barakundanyesha amubwira nk'ibi ngibi uri kubwira ari ati ntacyo biba biturutse he ari nk'umugabo ujya umugabo urabona ko Idrissa ari kukubwira gutya si byo ariko noneho mwamara kubana ibi ngibi yabikubwiye gutya nibyo azavugira mu masezerano muzakorera imbere y'imana byose agahita abishyira ku ruhande akararekera undi biba bigenze gute reka mbwira ahangaha
njye ikintu nakubwira numva ko abagabo n'abana beza okay kamvuga abasore kuko sindahura n'umugabo abasore n'abana beza mu buzima busa twarakundanye kandi nanjye ndakundana rero kankuhe nka Idrissa Idrissa ubwo nawahagarariye abandi basore ngiye kuvuga Idrissa n'umwana mwiza rero icyo kintu cyaba kigiye gutuma kimuhindura akaba yajya kurarikira abo bandi impamvu yaba ari kuri njyewe impamvu 99% yabiturutse kuri njyewe njyewe mfite ikintu nahinduye kitatumye anca inyuma turi muri fiancaye akaba yabikora turi mu rugo rwanjye urumva impamvu bari kuri njyewe noneho umugore cyangwa umukobwa niwe uba ugomba nyine kureba se habaye iki kandi kuko azasanga impamvu ari kuri we kuko impamvu uze ngo abasore n'abana beza umusore iyo wamwitayeho ukamuha ibyo ashaka ukamutetesha ukamukunda ndi kwimaje no gutetesha Idrissa so rero akenshi biba biri ku mugore ntabwo narenganye umusore wabikoze biba byaturutse ku mugore kuri mugenzi we yego ariko nanone ntabwo nagira ku bakobwa ku mugore cyangwa ku mukobwa cyane nari n'igihe aba ari ingeso ariko sinibaza ko iyo ngeso utaba warayibonye muri fiancaye hari igihe aba ari ingeso da umugabo afite umugore mwiza unamushimisha unamutetesha ariko n'ubundi ntibimubuze kugira iyo utekereje kuba ex ba Idrissa umva bimeze bite nta kintu na kimwe njya mbatekerezaho nta n'ubwoba baneye mu bukwe se uzabacurangira iyi oya mbona ngo dore go playlist ngo twakora ngo nta kintu njya mbatekerezaho kuko ntabwo baneye ubwoba nta kintu na kimwe nyine bambangamiyeho hari n'abazanyambarira reka mu ba ex ba Idrissa bazamwambarira nyine nanjye ntibanyemere Idrissa hari akantu nabonye kuri social media ndimo ndibana kuri social media kubera ko benshi niho baba ngo ari ukugira ngo usubirane na ex wawe mwongere mukundane cyangwa se baguhe viza ujye kuba muri Ukraine se ukuntu muri Ukraine umu nguhu bimeze kabisa wahitamo iki kuri njyewe donc hari ibintu bibiri hari kuzikundana na ex wawe cyangwa se baguha viza ujye kuba muri Ukraine kandi rero ukuntu bimeze byaterwa icyo gihe ndavuga ko byaterwa na oya ni uguhitamo muri bibiri muri bibiri ndavuga kuri twatumeme tuba turi kuri social media ari ukujya kuba muri Ukraine cyangwa gusubirana nahitamo gusubirana n'umu ex wawe uzi impamvu nabihitamo se reka nkubwire impamvu muri Ukraine ni ugusanga urupfu sibyo se waba ugiye gupfa kuri abo izi ntambara irimo n'abantu bari gupfa kandi nsanga n'usubira na ex wanjye ntuse ndapfa nimba ndicuma birangira ubwo urumva rero ubuzima nicyo cya mbere ubuzima nibwo bwa mbere wowe byaba bimeze gute njyewe ndamutse mfite abo kuko nabo ni amahitamo abiri ariko njyewe muri Ukraine barimo barapfa muri Ukraine hari ewani hari urusasu rumeze nabi noneho hari na ex wawe ari ugusiga Idrissa ugasubira na ex cyangwa se ugafata viza ukigira kuba muri Ukraine njyewe si nakora kubera ko n'ubundi nshobora kujya kuri uwo mex wawe kuko n'abantu rega tuzanira nshobora kukuzanira urupfu sibyemera se wamugane n'umuntu nanjye nshobora kukuzanira urupfu aba nakuzaniye ikintu gishobora kukwica cyangwa ngo nakujyana ahantu bashobora kukwica najya muri Ukraine wajya muri Ukraine kajya kwipfira ahubwo uyu mukobwa aragukunda turakundana gahunda turakundana aho ibaze wowe ngo wasubirana na ex kugira ngo ujye muri Ukraine nose nyine namasubiranye nawe ariko mbikunze nuko amahitamo ararutana amahitamo kandi nawe wote nyine urupfu rwako kanya ako kanya kuhita upfa ex rega nshobora no gusubira na ex wanjye hashira n'icyumweru nkamushakaho impamvu nkamucika kandi ari ugusubira nawe nyine agasimbura nyine uyu fiance sibyo ko nzi kuko nta wamusimbura kuko n'ubundi cyatumye dutandukana n'ubundi ntawe cyagiye ese nakahe karirimbo muhuriraho muri iyi minsi mukunda njye dukunda indirimbo zitandukanye uyu nguyu akunda abantu bo muri Nigeria cyane kandi njye ntabwo mbakunda njye nikunda abinaha n'abanyamerika gusa ni nk'iyo ndirimbo se muri iki gihe haraye ari ku buryo uzi neza ko niba unayumvise kuri muri iyo kuteka mbwira tuzi ko ndi kumva ya ndirimbo reka muracyari batoya mwaba harya ni iyihe muri ino minsi haraye iriya ruga diol ya rugero yitwa rugero
kuko ni rugero mu ni ruga ni yaharaye eh yigiye mu mitambwa ati yaba ari hano ndabizi byari ko n'umuziki wa dandi hanyuma se Idrissa we ni ihe akunda kumva ndirimbo haraye ariko eh hari iyinga haraye byiri hari ndirimbo ya indi y'umukobwa uri mu ndirimbo y'Imana yitwa nimba ni hano ndi ni hano niho nkiri niho nkiri niho nkiri kwirimo agahinda nyine ari impamvu nyikunda ibi nabavuga hari gihe nyine warabinyuzemo cyane gihe runaka cyangwa ndurimo no kunyura muri icyo gihe bigatuma nyine nyikunda ibimenyigisho ni umukobwa witwa Annette Murava ariko ari mu bitaro disi amerewe nabi abantu bamusenge wari ugiye kubaza Idrissa nari nako mumbarize ikibazo utigeze umubaza kuva mwakundana kugeza uyu munsi se buri kimwe warakimubajije ambaje ibibazo naramubajije koko aha ni igihe nyine sinamubaza nta kabazo na kamwe utaramubaza nanyishake cyoroshye kantu karisi gikomeye apana ikibazo cyoroshye ariko nge nta kibazo cyose wambaza ko mfite kimubaza ko ntacyo yaguhishe ikibazo namubaza okay kuba kiterekereye ku bumanzi nicyo cyamutera ubwoba oya ntabwo cyerekeye sabe umwana ushyizemo urugero reka mubaze nako urabona hari ukuntu nyine muri sosiyete hari igihe gutyo uba uvuga okay nkundana nariya ni mwiza si ukwitaka ni urugero ariko uri mwiza ni mwiza asa neza si nyine ni wa muntu wajyana ahantu ari umuntu ujyana ahantu kumva nyine utewe impfunwe nawe hari n'ujyana n'ukuri cyo twari umuntu agaterwa ipfunwe nawe iyo uba warahubutse oye ntago ari byo cyangwa se umukundana ariko ibyo sinzi ko biba ku bantu bakundana kuko sabe umuntu nimba hano hari umutipe njye nshobora kubona ari mubi ariko sheri we hari igihe ashobora kubona ari ndetse ari Imana kuri we so ikintu nshaka kumubaza ari akavido nabonye kababaje k'umukobwa wahiye isura yose yego ubwiza buvaho ya ariko mbere yari mwiza yari mwiza ari no mu Rwanda hano disi wari mwiza cyane man noneho yatweretse acide nabonye amafoto narebye amafoto ye atarashye kandi akaranyica koga mwiza uteye neza w'igikara man ubu ngubu ukuntu ameze nabi pe gusa n'umukobwa mwiza ariko ameze nabi yarahiye tuyarangiritse okay njyewe ndamutse ngiye mu kibazo ubu bwiza bwa Aria buvuyeho agahinduka nk'iraye maje njye nawe tuzi turi avugisha ukuri reba kugendana n'umukobwa ukunda rwakomeza rukangana nk'urunguru okay none sabe reka mbwire ibaze kugendana n'umukobwa mbere bari bazi ukuntu ameze none ejo bundi bakakubona nahiye kandi turi kugendana ese uzumva wishimye ijisho rimwe ritarimo irindi naryo rikandura ka gatoya umuntu umeze uku ibiki n'ibiki se wakomeza kangu njye ntabwo nakunze ntabwo nakunze ubwiza njye nakunze so y'umuntu so ariko none se Idrissa reka nkubwire reka tubabane reka nkubwire none se ubundi rari yavugisha ukuri buriya urukundo ntabwo ari amagambo ntabwo ari amagambo si byo wabonye ukuntu Kenya na Ntuze na Jacques bakundanaga bariya abantu barakundanaga pe si byo urukundo rero ntabwo ari byo tuvuga urukundo kandi burya ibi ngibi tuvuga umenyereye leta yabyo wabigezemo uzi ko yasezerana umugore n'umugabo hana ngo nzagukunda warwaye mu byiza ngo waba muzima cyangwa urwaye tubyara cyangwa ntitutabyaye nyine ariya masezerano n'abihitiramo ibyo bazasezera uzi ukuntu iriya sezerano rigoye uzi niyo mumaze imyaka itatu mutabyaye utangiye kuvuga uti no ntabwo bibaho urumva cyokoza byo birumvikana uzi iyo mubaye mugishakana agahita baparalize umubiri wose ako kanya tuvuga uti rya sezerano ntabwo ari ryo ibintu rero Aria akubajije wa muntu ibyo bintu mbaje ubwiza bwa Aria buvuyeho umubiri wose gazi iramutwitse bibayeho cyangwa se nyine ni urugero reka twambaye umubiri Aria byanashoboka nk'uko nanjye nk'uko na Idrissa byamubaho kuki ibintu bibiteka mu byigiza ku ruhande niyo mpamvu ibintu bibiteka bishoboka byose bishoboka nuko bidushyikira bikadutungura tukumva yuko ari ibintu bidakwiye ubwiza bwa Aria buvuyeho ntibuzaveho nyagasana azakomeza mwirinde buvuyeho sipozo
na spoje buramutse buvuye no muri nacyambuza kumukunda kuko ntaho bya bitanana kwa kuntu ukunda umuntu uri umukene mugakundana no wakira kurundi rwego ukatumwa ngashaka babandi bari kurundi rwego rukomeye nje hari couple y'imbera ikitegerezo ya simina ni siminura ninde haje adekule adekule urumva ninge kubona gafoto kabo bakiri nyine bakiri abakene bakimeze nabi cyane no mungu ariko njewe ntaho bya bitane n'urugo rugero nguhaye kuba ukize kandi uwo muntu wagukunze mu byiza no mu bibi cyane cyane n'uno harimo ni bibi cyane akagukunda urakize uyise umwanga ushatse abandi bakobwa ari kuri classe nk'iy'amafaranga ufite cyangwa urwego uriho na makosa so nange rero kuba yarankunze tumeze gutya ari kuba nkunda nyine mbagaciro ko ari abantu benshi bamutetaga banakurusha ibiceri ego ko na akadomo mu nyane benshi cyane nzinge n'yiziye so ubwo urumva rero kuba yarabanze akaza kuri nge nuko ndafite potential wenda yashobora kuba yarabonye kuri nge so nange kwa mukunda wenda sinavuga ngo nge nabonye abamuruta bamurenze ndabanga nkunduyo ariko nange kuba turi kumwe igihe kingana gutyo nuko nyina rurukundo rwa nyara ariko arashobora kuba uri mwiza ati nge ntago nabonye abarenze uyu nguye oya ntabwo pe na barabiye so ubwo rero ntacyambuza kumukunda kuko nyine kindness umuntu aba arakwituye nawe uhubwo nicyo gihe ubonye cyiza cyo kuba nawe wa musupporting kugira ngo ubone koko kutamukinishaga kuko nawe uri gushaka kumwanga ejo nawe bikakubaho wa mugani cyangwa kanakira bikakubaho da nawe bikakubaho ugasanga wenda wari waragize amahirwe nawe ushaka ahandi ukoza akisiducitse akaguru nawe umugore washatse ariko shaka gushinga urugo biragoye kuko warakundanaga n'umusore ari mwiza mwaba mukibana icyumweru cya mbere yagiye muri misiyo amaguru yombi akaba aracitse kandi ugakomeza kumukunda uko wamukundaga umuterura urumva iteka ryose abigoye niyo mpamvu rero mukwiye kujya gusengera urukundo rwanyu nicyo nababwiye tugitangiye turagana ku musozo w'ikiganiro ni couple nziza nibagira igihe cyo gukora ubukwe tariki y'ubukwe niba yageze pezoni na magenzi abatwerera nabibwiye hari yaraseka naramubwiye ariko wa mwana uzi uko cyakoze abatwerera Nerebe yombaga bidashoboka. Uwe nawe mubwira araseka. Ashobora kwa yaragize ngo ni black. Oya. Nari umubaze n'ubwo ntagarabye. Oya nyine nzabona narabyerera. Oya nibyo ariko kwa ngo tugushime. Tuba tugushime. Nzaba yanze nzabatwerera kabisa. Ni inshuti bazabatwerera bazabashyigikire. Covid iragenda icika intege. Abantu bazabutaha. Hatwe tuzabutaha ni mu byemera. Hanyuma reka tugane ku musozo Idrissa. Hari icyo ufite ku mutima wumva wabwira Arias mbere yuko mbarekora ngo mwigire muri paradizo yanyu ikintu namubwira no kumubwira nti komereza ngo dukundana cyizere kudacika intege mu rukundo ndetse no kwizerana unkorera ndabigushimira cyane kandi tuzakomeza no mu buzima bwose tuzabanamo icyo mfite cyo kumubwira n'ufite sheri wabimubwira n'ufite sheri mu badukurikiye abimubwira cyangwa n'urimo arakamera ashobora gusanga namufite amwihitse yabuzwa n'iki Aria ni wowe dusorezaho ijambo wumva ufite ku mutima nk'uko wamwandikira sitati apana mesaje kuko mesaje buri hari ibyo umubwira dushobora kuvugira hano nk'uko wakwandika sitati umubwira neza wa postinze ifoto ye nk'uko washyira kuri IG nk'uko nigeza kuba postinga ifoto sinzi ahantu nayikuye shobora kuba ari Aria wayimpaye abantu barabirebye kabisa ndavuga nti ibi bintu byancitse ariko reka postinge nk'uko wa postinga fiance wawe ukamubwira amagambo meza uyu niwo mwanya nguhaye ubimubwira imbere y'abantu namubwira mufashe mu kiganza ariko kugira ngo uzi yuko abantu bafatanye mu kiganza bumvana kurushaho ongera umufate mu biganza iyo umuntu avuze ijambo afashe mu biganza mugenzi we burya hari ukuntu bumva nyine amarangamutima nimujya buramuna mara igihe kinini nimumara kugera mu rugo mukamara igihe kinini mudafata umwanya wo guhoberana mu buryo nyine we ku buryo mushobora kumara iminota itanu muhoberana gusa kumuhobera nyine umubwira utuntu twiza uzi ko umufasha mu biganza yana kurakara ibita umubabarira njya mubabarira da nuko arufata mu biganza akakureba donc murongera mukaba connect hari umuntu nanjye w'umuhanga muri ibi bintu wabimbwiye mu kiganiro nanjye mbyigiraho kandi birakora koko ubwo urabivuze nanjye bijya bimbaho hanyuma namurakare nka akamuhobera akaguhobera akavuga utatu ndagukunda ugahita bishira hari yari aragufasha mu biganza akubwire rya jambo kabisa yakubwira reka tujye tunabwira abantu ntawamenye
tujye tubwira abantu tukibabona. Tukibabona. Yee. Sibyo? Okay, jambo nakubwira. Naragukunze. Ndagukunda kandi nzakomeza ngukunde. Wow. Thank you so much. Na, mwabyumvise Ariana Idrissa reka tubashimire n'abantu bakundana. Kandi n'inshuti zabo mubana nabo cyangwa mubabona nzi neza ko muri benshi mujye muba supporting kurushaho mubaca intege nkuko n'izindi ngo muzi ziriho akuzikiranye mujye muzi supporting mubwire muti muhumure mukomeze niba ari n'ibitanagenze neza mubwire muti mwihangane biragenda neza niko kuba kwisi bigenda kandi nta muntu uri parufe ubaho kwisi nta muntu wabona w'umutagatifu muri yisi twese turakosa ariko tubireho gukosora ntago tubereyeho kwandagazanya igihe ariya yakoze ikosa ujye umutega amatwi gisha inama bizagenda neza vice versa no kuri ariya igihe Idrissa yacitswe agakora agakosa akakubwira nabi ukamuhamagara ukamubura akakuburira time n'utundi dutandukanye ujye umwihanganira kubera yuko ujye umukwiye gushyira imbere n'urukundo none ashaka undi muhungu utari Idrissa azagusaza kurusha Idrissa hari igihe uvuga ngo urumva ngo uyu musore yanteshaga umutwe ushobora gusanga ikibazo ari wowe sibyo ugasanga ikibazo ari wowe ukumva yuko ikibazo ari Idrissa washaka undi sasa ugasanga we ni isasu ari reka ngushimire nanjye ndagushimiye tuzongera kuvugana umunsi wo kugutwerera mwampaye invitation Idrissa wakoze cyane kandi uzakomeza ukunda uyu mukobwa nge narabibonye aragukunda umukobwa mwiza w'i Kigali kandi utagira ubucakura nanjye ndagushimiye ahubwo cyane ndagushimiye ku nama uba uduha especially nkunda kureba ibiganiro byawe buri kiganiro cyawe mba numva hari ibintu ngenda nkuramo byinshi by'inama n'ingi ubu mpaye live kabisa n'inama ikomeye cyane nanjye ndagushimiye murakoze cyane reka dushimire rero iki kiganiro by'umwihariko namwe mwakoze cyane kandi murabona b'agaciro dukomeze dukundane tubishyire imbere ibindi byose bizashira dupfuye ari wakoze cyane wakoze cyane nawe wakoze cyane Idrissa Bonne Chance merci.